Twigire hamwe iri jambo: ubuzima ni buto cyane, ubyuka mu gitondo wicuza. Rero kunda abantu bagukikije, wibagirwe ibibi byose, izere ko buri kintu cyose kibaho kubw'impamvu. Niba ubonye amahirwe yafate, niba ubuzima buhindutse bureke, nta muntu n'umwe uzakubwira ko byoroshye, gusa ni iby'agaciro, ni iby'agaciro cyane. Reka rero mfate umwanya mbifurize Noheli nziza ku bayemera ndetse n'umwaka mushya muhire wa 2023, uzakubere uko ubyifuza ndetse uzabe uw'umugisha kuri wowe, uzabe uko ubitekereza nonaha wowe urimo wumva iki kiganiro cyangwa se iyi videwo. Ndagushimira cyane kuba wafashe umwanya wawe ugakandaho kugira ngo uyumve. Subscribinga, unasharinge ndetse unakore like kugira ngo n'abandi bibagereho. Rwose sharinga bigere ku bandi, ndetse niba wumva twagumana subscribinga dukomeze tubane. Imana iguhe umugisha, naho ubutaha, murakoze.